Twabasuhuje bantu mureba Rashid TV, amahoro n'imigisha y'Imana bibasakareho. Uyu munsi ni ku cyumweru tariki 24 ndakeka z'ukwezi kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2021. Nkaba mbasuhuje kuko bimenyereye kuri Rashid TV, nja gutanga ikiganiro nabanje gushiraho isengesho ridukwiriye rusange, kuko hari isengesho rya Gikristo hakaba n'isengesho rya Kisilamu. Jewe rero mu gusenga kuri Rashid TV ndavuga nti Mana nyir'ububasha nyir'ubushobozi, Mana ukora byose uko ushaka, Mana utaburanwa, Mana ugena byose uko ushaka, Mana utugenera ibidukwiye. Turagusabye ngo hano kuri Rashid TV inshuti zanje n'abatarabe inshuti zanje n'abatanzi, utugenera ibiryoshe, utugenera ibikwiriye, bituryoheye mu buzima kandi bigushimishije. Mana tukubera abagaragu beza. Imana nyir'ububasha nyir'ubushobozi, nkaba ngushimiye ko wongeye kungarura kuri Rashid TV. Nkuko bimenyereye rero, akenshi ndarimenyereye kubaha amateka y'igihugu, ariko muri iyi minsi hari agashuruza banazeho, bityo ku gashuruza ndagira ngo mbereke ko ntacyo kazantwara. Ejo twakoze ikiganiro niko babisobanurira ku byerekeranye n'abagabo bakunze kwiyamamaza no kwigaragaza mu sura mbi, bangize igikoresho bariraho, bangize akazi, bangize ikintu batekereza buri munsi mu mutwe, bikanshimisha kuko bituma baruhuka mu mutwe, za stress zikabavamo. Bityo ejo nabasobanuriye Tom Ndahiro ninde, mbasobanurira Munyakazi Sadati ninde, mbasobanurira Mukama Abasi ninde, ndetse mbasobanurira na Rushashi, ikinyamakuru Rushashi uyu munsi kiba kijijisha kigiza nkana ni ikihe kinyamakuru. Ikintu cyantunguye uyu munsi kitumye ngaruka vuba ni ukubera ko mu by'ukuri Imana yanje, inshuti zanje mwakoze pe, mwampaye amakuru sinzi n'ukuntu nzayatangaza kuri Rashid TV. Ni menshi ari hano mu Rwanda, aturuka hanze. Mu by'ukuri numiwe, nabonye ko mfite abantu benshi kandi nabonye ko abanyarwanda mu by'ukuri benshi dukunze igihugu cyacu. Uyu munsi rero nimuja kuri mbuga nkoranyambaga cyane kuri Twitter, muraza gusanga ibintu Tito Rutaremara yatangaje. Mana yanje, umuntu yagiye kwa Ishema TV aravuga ngo Tito Rutaremara yasuriye abasore bamusunikaga. No musore witwa David ku mugaragaro. Ndi ku Ishema TV ndi kuvuga ku rupfu rwa Habineza Joseph, navuze ko bazaje barandura ipera, hazamuka ikinyomoro, hazamuka ironji, hazamuka inanasi. Mana yanje, wagira ngo ahari nyine Mukama Abasi aja kuri ikinyamakuru nagiye kwamamariza iwanje, yaravuze ngo Rashid ngaje yemera kari umusesenguzi muri politiki. Hakuzimana Rashid ntago mbonekerwa, ntago ndi umupfumu, yewe nta nubwo ndi umuraguzi, ahubwo wa mugani ndasesengura. Ariko azagaruka ndabizi kuri televiziyo ntazi avuga ati Hakuzimana Rashid ni umunyapolitiki, kuko ibyo nasesenguye pe mwese murabibona. Uyu munsi rero ndaje mbabwire Tito Rutaremara, ariko mbere yuko nyine ndabateguje, ariko mbere yuko mubabwira, n'abantu benshi kuri Rashid TV bagiye bashiraho comment, ndabashima inshuti zanje, mumbwira muti itongo ntago ari Masisi ahubwo ni Rucuru. Nyine je ntago nigeze ntembeza ubwonko n'ikaramu ngatembeza ibitabo, ntago ndagira amahirwe yo kuba nakandagiriye hose, kubera ko haya abanyarwanda twajanye ikibazo muri Kongo, muri Zaire, intambara. Uravuga uti ninjayo ndahurirayo na RCD Goma, ndahurirayo na CNDP, ndahurirayo na M23, ndahurirayo n'intambara, kubera ibuye by'agaciro riri hariya, no kubera ibitekerezo bya bamwe. Maherezo nzabaganirira bashaka kutuzambya kano karere. Ariko wa mugani wa umugabo yageze ubwo biramurya, arantelefona ati Hakuzimana Rashid mukuru wanje, itongo ntago ari Masisi ahubwo ni Rucuru. Nagushimye inshuti yanje. Undi nawe yankosoye ati politique afite uko yabikoseye mu Kinyarwanda, mu Gifaransa, ariko reka turebe ko na polygone, turebe ko na turebe za poliziza aho ubisobanura kubyumva. Ariko naje nabisobanuye kubyumva gusa, abanyabwenge turuzuzanya. Nashimye ko muri abanyabwenge muza mukanyunganira. Hanyuma bakavuga bati Hakuzimana Rashid reference ziri he? Ayo mateka utubwira, ibitabo uba wasomye bivaye. Shuti wowe ni buri umunebwe wo gusoma, keretse nushaka ko kubera ko bano bantu tubanye nabo hano mu Rwanda, turi mu gihugu mu by'ukuri kugeza uyu munsi turi kugira ngo agashuruza ko kwirebanaho nabi gashire.
nyine bituma igitabo kimwe nkaja kukibika kwa marume, ikindi kwa senge, ikindi kwa data wacu, ikindi kwa mubyara. Gusa uyu munsi nashatse kubereka bimwe mu bitabo nasomye, nzagenda nzana kimwe kimwe kugira ngo mushire amatsiko, kuko mushobora kuba mutekereza ko Hakuzimana Rashid ndara ndi kurota mu buriri nkaza kuri kamera nkababwira wapi. Navuze ko nje ntago nzavuga ikintu mbabesha. Nk'iki gitabo ndatekereza ko abazakibona ni bake, ariko iki gitabo cyitwa Au plus profond de l'Afrique, cyanditswe na Gudrun Honke mu mwaka w'1919. Mukirebe neza, mugende mugishake, muraza kumenya ko Hakuzimana Rashid ntaje muri politike nkina, ntago kandi ariko veritire gusa ndi kubereka. Murabona ko hari igitabo kirimo amateka y'u Rwanda menshi. Turaza kubonamo Rwabugiri, tubonemo Sharangabo umuhungu, tubonemo Musinga, tubone inzu za kera, turaza kubonamo bantu z'abakabare na Ruhina nkiko bari mu ngobyi babahetse ibintu abantu bahagurutse ngo biveho. Turaza kubonamo abantu benshi mu mico ya kera. Iki ni igitabo wagira ngo kiri illustré, igitabo cy'amashusho, ariko nyuma yaho wacyanditse yatugiriye neza, ashiramo ukuntu yasanze mu Rwanda bakora amakwafe. Ngira ngo abana b'abasore uyu munsi kwafe ziri kuza uyu munsi ni za kera, ariko turaza kubonamo ibintu byinshi by'amateka y'u Rwanda. Mwabantu mwe ntago nje mza kubabwira ibintu ntasomye cyangwa ndi gushakisha, ariko nyuma yo kubisoma nshiramo ni busesenguzi bwanje nk'umunyabwenge, kuko ndemera ko ndiwe. Ntago je ndi ihene bazirika, ntago ndi intama baragira. Hakuzimana Rashid ndihamya nk'umunyabwenge. Iki ni igitabo kirimo amateka nkuko uruko bireba, genda ugishake, cyitwa Au plus profond de l'Afrique, ariko nyuma yaho wacanditse yasobanuye ibyo bintu yanditse mu magambo. Kiri mu Gifaransa no mu Kidage, kandi Kidage nzimo gike, n'igifaransa nzikimpagije cyane izano hose ku isi. Iki ni igitabo rero utazatekereza ko Hakuzimana Rashid nkubwira ibintu mba ntasomye, ariko nyuma yo kubisoma ndinjira nyine ngasesengura. Ntabwo rero Hakuzimana Rashid mbabwira ibintu mba ndi kubatekaho imitwe. Iki ni igitabo cyitwa, ni igitabo gifite titre nini. Nanje ningira amahirwe muri RDB nibatangora, hari igitabo kiriyo nagiye kugitangayo nyine. Niba ari ukwikanga na Hakuzimana Rashid ukizanye, mva muri RDB ngo ninje muri ministeri ya indi bamo bampora iki na Rucagu, kandi muziki ibyo mvuga ibyo bavuga nta sinemeranya nabo, ariko wenda tureka turebe ko bizaba administration barebe igitabo we kureba Hakuzimana Rashid. Ntago ari igitabo cy'amateka, ni igitabo ntago ngiye kucyamamaza kitarasohoka, ariko iki ni igitabo gifite titre nini cyandikiwe mu Budage, naco kiri mu Gifaransa no mu Kidage. Nababwiye ko Kidage nzimo gike, nkamenyaho n'igifaransa. Iki ni igitabo rero naco kiratubwira ku mateka y'u Rwanda, nimutagira ngo ni couverture. Urabona ko hari igitabo gifite impapuro, kuko hari yavuga ati yatubesha ari kudutuburira, ariko twereka couverture gusa nta mpapuro zirimo. Ariko urabona ko hari igitabo uzagenda ugishake, kiravuga ku mateka y'u Rwanda, ku byerekeranye n'urugendo rwa von Gotzen aza hano mu Rwanda kuva mu 1856 kugeza ku 1910. Na amateka yanditsemo arimo ahangaha. Muri iki gitabo rero naho turasangamo uwo mugabo von Gotzen n'abandi bagendanye nawe. Tuze gusangamo amafoto yabo, dore ngaya. Tuze gusangamo Sharangabo, tuze gusangamo nguyu Sharangabo mwene Rwabugiri. Von Gotzen yari umuhanga, yagendanaga ikarama kandika. Ibyo bantu baba barindagiramo ng'abazungu ngo baradukolonije, ngo bashaka ngo kudutegeka, ngo baraje ngo bashushanya amazuru. Nyine baraje ngo bashushanya ngo bazana piya kuri se barapima nibyo. Ariko iyo uri umushakashatsi, nje ndangiza kwiga, umuprofeseri wanyishaga witwa Barnabe yarapfuye. Hari n'undi witwa Mutokambari, abantu twize kuri leta mu muramwibuka Mutokambari. Bwana Mutokambari niba ukiriho ndagushimira ko wanyigishije. Undi wanyigishije ni mwarimu ari Yusuf Mugenzi ukora kuri BBC, ukunze guhunza imvo n'imvano. Profeseri wanje mwarimu ari Yusuf Mugenzi waranampamagaye hano nyuma yo kubona ko umusaruro ibyo waharaniye biri kuvamo umusaruro, kuko ndi guharanira amahoro y'igihugu. Urambwira uti courage muvandimwe. Nanje nabaye profeseri nigisha Mukunzi Rubens nyiri kinyamakuru Ivoma ari muri Amerika. Nimugatekereze ko Hakuzimana Rashid naba ndi kubabesha ku byo mvuga nanga nkora. Mu by'ukuri dore nguyu na Musinga, urabona Musinga ari kumwe n'uwo muzungu igihe bari baje hano mu Rwanda. Ariko baza hano mu Rwanda nyine bagendaga bashushanya banandika kugira ngo baje gukora raporo mu Budage. Nyine iyo bari baturutse ari aba explorateur cyangwa se ari abantu bari gushakisha hirya no hino ku isi ukuntu igihugu cyabo cyakomera ariko mu buryo bw'amahoro. Kandi muri icyo gihe bari bafite abazungu, yego n'umwanda wo gukoloniza abirabura, nta mwere na muzungu babihakana, n'abazungu beza bageze aho barabyemera. Ariko ibyo ndimo mberekana ibitabo, nazanye ibitabo bitatu. Igitabo munze kuvuga
Tito Rutaremara yagizemo uruhare mu kucandika nabakaje guhakwa Valence n'abandi bantu. Iki gitabo cyitwa ubumwe bw'abanyarwanda. Nimukireba neza murakibona. Igitabo cyitwa ubumwe bw'abanyarwanda. Uko bacanditse bagaragajemo ko hari igihe ubwami nyine bumaze kubuhura n'abazungu bari kuza kudukoloniza bakazana amashuri. Muri iki gitabo bagaragajemo ko bagaragazamo n'urutonde, bagaragazamo n'ukuntu abantu bigaga umubare mu mashuri ari uyu n'uyu, abahutu ari aba, abatutsi ari aba. Bigaragara ko kuri icyo gihe abantu bari ibwami cyangwa bari mu bwoko bw'abami nibo bigaga. Ubwo rero uza kunshiraho itiku ngo Hakuzimana Rashid nazanye, dore ko iyo uvuze ngo izina ry'ubwoko uri Hakuzimana Rashid utaha mu nzu y'ubukode ngo buzanye ingengabitekerezo. Ariko Rucagu Boniface bahaye imodoka na Bamporiki, iyo abivuze na Evode Uwizeyimana kubera ko bamuhaye inzu atahamo, ubwo ngo nta ngengabitekerezo bafite. Mureke amatiku nshuti, mureke twubaka igihugu cyo tubamo twishimye kandi tunezerewe, igihugu urubyiruko barumuna banje n'abana banje bazabamo twamesha amateka, tugakamura umwanda urimo, tukawujugunya hasi, umwenda tukawanika, igihugu tukakigira gisha, tukagitera ipasi, tukagitera parufe, tukabana dukundanye. Impamvu nzindutse uyu munsi rero kugaruka kuri Rashid TV nkuko nabisabwe na benshi mu bashuti za Rashid TV, ndetse nanje byari bindimo. Ntago umuntu azashira umwanda hagaragara ngo nanirwe kuvanaho. Twebwe mu dini yacu ya Islam turiga ngo Intumwa Imana Muhammad yadusigiye isomo rivuga ngo nubona ikintu kibi gikorwa uzakirwanye n'ukuboko n'imbaraga zawe, nubona ibyo bintu bikunaniye uzabyamagane ku munwa. Ibyo byose biko bibiri nubona bikunaniye ngo bizakubabaze ku mutima, ngariko icyo gihe uzabugize imani idafite agaciro. Ikintu kidafite agaciro ni iki? Turi kuri kaburimbo, hari igihe ubona umwana nk'agacupa umuntu yarangije kunywa, karya agacupa ushobora kukajugunya aho umuntu ahagaze akavuga ati reka cyangwa akagatwara. Iyo agatwaye karacyafite agaciro. Ariko ikintu kidafite agaciro ni cya kintu umwanda wabuze aho uja kujugunya. Ntabwo rero nje ndagera ku rwego rwo kugira imani imeze gutyo. Ukwemera kwanje kuntegeka ko niba Tito Rutaremara agiye gutwitinga ibintu by'umwanda mu gihugu, ngiye ngomba kuza nkabisiba. Bityo nicyo kingaruye. Tito Rutaremara rero ejo nababwiye abo bagabo, abantu benshi babyishimiye, ntegereje kubona ibyo noneho Tom Ndahiro ari butwitinge n'uyu nguyu Munyakazi Sadati ibyo baraja kwiyamamazaho kuri cya kinyamakuru cyabo. Ntegereje ibyo kubona Rushasha no hagiye kuvuga, kuko mu gihe yavuze ngo FPR ingoma ya FPR iri mu marembera, uyu munsi bavuga FPR akaza ariko uvuze indoro ngo zanye ingengabitekerezo, babonye ibyo barisha. Ingengabitekerezo nanje ndayamagana. Muntu nka Tito Rutaremara wayizanye wayigaruye, nicyo kingaruye hano. Utangiye guteranya abana b'urubyiruko, utangiye guteranya barumuna bacu, abana bacu. Tito Rutaremara rero muze ukwiriye kugira isoni ugahanagura biriya bintu bashize kuri Twitter. Kandi gusabye nkomeje, ushobora kuba utekereza ko wenda abantu tudasobanukirwa cyangwa tutazi gusezengura ibyo urimo, ariko niba warokamwe n'umubabaro yuko ababyeyi bawe bahunze ugakurira hanze ubabaye, ukaba utariyunyuguza uwo mubabaro, umenye neza ko aho ntaho byazageza igihugu. Mbere yuko nkwinjiraho neza nkwibutse neza wageze mu mutima w'igihugu, ugenda urebe muri archive ubwo FPR yashikiranaga na MRND minuari hari muri Hotel Meridien Umubano. Twari twicaranye wowe Tito Rutaremara, wari wakameza izo mvi nyinshi ufite. Nari nambaye agapira k'umuhondo n'ipantaro y'umukara uja kuba amakantu k'umuhondo nayo. Nizo style zari zari. Agapira k'umuhondo ka Runiga gafite ijosi rifunze gutya. Kuri televiziyo y'u Rwanda ninge waciyeho baravuga bati demokrasi mu Rwanda na politike birimo biratera imbere ku buryo n'urubyiruko rwabijemo. Nije wari uhari. Iryo jambo nago naryibagirwa kuko hari mu bikomeye, byari mu buryo bukaze. Ntabwo ibyo bintu nshobora kubyibagirwa na cyane ko nari mu myaka wowe ushaka kwanduza mu rubyiruko. Rero ndagusabye genda uvaneho biriya bintu washize kuri Twitter, kandi usaba abanyarwanda imbabazi. Uze kuri Rashid TV cyangwa ahandi ushaka, hahandi uja kumena amabanga yanyu ko
ngo muri FPR mwoherezaga batanu muri serire. Se batanu muri serire, tubaza amaserire yari ahari, ubuza abantu uko banganaga abantu mwoherezaga ngo baje kuri barriere nabo kwica abantu. Iya nta mabanga wamenye, video irahari. Ariko noneho urinde, hari urubyiruko rutakuzi. Tom na Tito Rutaremara urinde. Ndahamya kari wowe uyoboye ya kipe nigeze agatsiko, nigeze kuvugira ku Ishema TV ko hari agatsiko k'abantu bo muri FPR kabi kari kwanduza FPR gashinzwe guhoraga kari guhiga abantu bagaragaye ngo kabatesha umutwe. Ubwo uzamo wowe akaza muri ya mugabo ndashaka kuzamenya izina rye, wavuze ngo abantu bahunze ngo baja kubahungeta ngo no kubatesha umutwe. Izina rye nararyanze ntabwo nshaka kumumenya. Ikiganiro kirahari. Hakazamo n'uyu Bizi Inkotanyi, nasabye ko yitwa Bizi Inkotanyi kubera ko yaravuze ngo Imana ngo nta bantu yarokoye muri jenoside. Urukumva ko Imana yarayihakanye. Kwitwa Bizi Imana na n'uyu munsi ntabwo ndabyemera. Kugeza umunsi nzahura nawe akavuga ati uzambabarire, nari narenzwe n'umurete, nari narenzwe na chapati, nari narenzwe n'ibyo ntari naryaga, mvuga amagamba ndenze, none mvuga ngo Imana ntacyo yamaze. Ariko niba kugeza izi saha we ministre, niba ucemera ko nta bantu Imana yarokoye hano, niyo guverinoma uyicayemo ntabishaka. Ni gutyo nteye, ibyo mwishizemo ngo muzaje mutera abantu ubwoba, jewe narabushize kubera ibibi mwankoreye. Ubwoba barabumvatuye ntabwo mfite kubera torotire mwankoreye. N'uyu munsi muri kuja gutwitinga bira nabyo no kunterutira ku mutwe, ariko naberetse ko ni nko gufata ikinonko ukaja gusenya beto. Ntabwo jewe rashidari gutyo nteye. Tito Rutaremara rero hanabura biriya bintu. Wowe nako gatsiko, hazamo Tom Ndahiro, hazamo Ingabire Yimakire, hazamo uyu nguyu Sadate waje kwiyamamaza, ngira ngo namuvuzeje abantu noneho bamumbwi, bambwira n'ukuntu nyina we yabanaga n'ubumuga, bambwira nta kintu batambwiye. Iso ni Munyakazi Haruna. Ntabwo byose ngiye kubivuga, wenda ari gihe wazagaruka ariko nukomeza kwishaririza abandi bazabivuga. Ariko ako gatsiko kayobowe na Tito Rutaremara, wowe utekereza ngo umuntu yagutinya. Ntabwo utinyitse. N'izina ryawe ntabwo ritinyitse. Na James Kabarebe turaganira tukamubwira nkanswe wowe. Kandi James Kabarebe niwe ntekereza ko ari we musirikare hano mu gihugu, we na Kayumba Nyamwasa hari na Colonel Karegeya, niwe baye abasirikare bakomeye umuntu yapfa gutinya. Ariko wowe uri umusivile mugenzi wanje ukaja kufata ibintu byo guteranya ubwoko. Rero uvuka Ibyumba, kera hitwaga mu Buganza, ubu haza kuba komine Murambi. Ubwo nyine tuva mu by'ubwami tuza muri Republika bahise komine Murambi. FPR ifashe igihugu muri ejo bundi bihinduye. Ibihindura nabwo narabyamaganye ko ntashaka ko bihinduka. Yo ntabwo ndi mbondakina muri politike. Muri 2005 nanditse baruwa mvuga ko ntashaka ko amazina ahinduka. Nawe abindiza icyo gihe, ariko numvise uwo twicaranye muri ribu ariko umbwira ngo iyo baruwa ngo bazayindega. Sinzi ibintu murimo. Nuko rero kuri FPR mwahinduye mu karere ka Gatsibo. Iyi Murambi niyo yabayemo wa Burugumestre Gatete wakoze ibintu bikomeye cyane mu ntambara ke rangiza abantu. Ntabwo nawe namushigikira. Ari mu bantu bakoze jenoside ikomeye hariya i Murambi. Hanyuma muri 1957 wigaga kuri Saint Andre. Wigana na Twagiramungu Faustin. Uzazi uvuge ko mbesha. Rashid ntabwo ndimo ndakina. Mwembi wowe na Twagiramungu Faustin ndabagaya iki? Izi saha wavuze ngo umwanzi w'umututsi ngo ni umuhutu. Izi saha niko wavuze. Twitter irahari. Abantu bazinyohereje, buri muntu ari kumbwira ati ngiye Twitter kandi naje ubwanje narayije kuyigeraho. Ariko watangiye uvuga ngo kuntu ngabana ngo babahutu, ngo Parmehutu yabigishaga ko ngo abatutsi ngarabanzi, ngo noneho ngo baba bari kurya ngo bakaba kugira ngo babatsindagiramo urwango. Ntago ngiye kubivuga n'umwanda. Umusore yakubwiye ngo wasuriye abasore bagusunikaga. Uriya musore afite n'imigani ikomeye. Nagusabye ngo bivaneho. Ariko muri 57 wiganaga na Twagiramungu Faustin. Uyu munsi nawe wowe mwiganye ari kuvuga ngo muri abavantara Twagiramungu Faustin gute? Wicaranye na Tito Rutaremara mukora revolution ahungana n'ababyeyi be, none aragarutse uri kumwita ngo numuvantara na Munagana. Ntabwo mbyemera. Hari abantu bari muri FPR babi bafite imitekerereze mibi na gahunda mbi bagenda bivamo
nkuko Tito Rutaremara yabikoze. Ariko ndahamya ko muri FPR arimo abantu benshi bazima, ndetse ni hafi ya bose naka gatsiko kari kwigaragaza gakomeza kwigira moteri yo gukoresha ribu. Ngende ufata Ingabire bakamufata, yendo hamagara Rashid bakampamagara, kubera ko Tom Ndahiro yatwitinze hejuru ngo Rashid hashize umunsi umwe ribu iti telefone. Sinzi uburemere mufite muri iki gihugu, niyo mpamvu nashatse kubagaragaza ibyanyu turebe ko twabishira ku ruhande mwe kutuzambye. Ukaba rero muri 59 warahunganye n'ababyeyi pole. Mu byukuri guhunga kose ni kubi, wabuhunze uwo wagiriye nabi cyangwa uwakugiriye nabi, guhunga kose ni kubi. Bantu bari mu buhunzi mwihangane. Hakuzimana Rashid ndi hano kugira ngo ibibazo byo hagati y'amoko yo mu Rwanda birangire, tugire igihugu kije imbere. Ejo nejo bundi nkuko muri kunyereka ko turi kumwe, jewe nta vewiti ngendamo, nta biro mfite, yewe ni Kigali ndakodesha inzi mwaye, ariko ntago ntegereje kuzaba igitangaza kindi ngo nukugira ngo abantu biyunge cyangwa abantu tubane neza. Uragenda rero murahunga, urakomeza amashuri yawe muri Kenya, ugeze aho umaze gukura, kugira ngo impunzi zihabwe imfashanyo cyangwa zitabweho na HCR. Yunari mwari mwahunze murimo murayihindura muyita RANU, kugira nyine ngo kandi byari byo ntago ntawabagaya, hariya umuntu abagomba kwirwanaho uko ashoboye. Muragenda muriga nyine nkabangaya. Uyu munsi leta iriho ko bwa Habyarimana umugabekazi Rosalia Gicanda cyangwa se umugabekazi, kuko byose nibyo, kuko umwami yarapfuye aramusiga. Rosalia Gicanda hano mu Rwanda bamufashe neza, yewe bamuha n'imodoka yo kumuja imuvomera Toyota Stout, yazaga kunywa essence muri mini trape. Ibyo ndabizi. Habyarimana ntiyamufashe nabi, amuha n'imodoka yo kumuhahira, ndetse niwe arahabungabunga. Rosalia Gicanda umuntu wamwishe Imana imuvume kuko yaraduhemukiye. Abari umukecuru uyu munsi njya gusura, habura ni nyogokuru bimeze gute, akamba amateka ya kera. None nirwa ndi guhiga ibitabo, ariko icyo ngiye kuvuga nuko leta yamufashe neza. Uyu munsi navuga ngo ndashaka ko Agata Kanzi gataha Mukama Abasi akaje hariya ngo namugereranyije na Fast Radio. Wewe Mukama Abasi, ntekereza ko ubwenge bwawe bwasubiye inyuma. Kuba Rosalia Gicanda yari hana ari umwamikazi, n'ukuntu birirwaga babahetse, kwirirwa babahetse babikoreye no ku mutwe ko bitabo bihari n'akafilime ugendera bagafilime ka Pierre Damien Habumuremyi, ari kuvuga ukuntu ndi umunyarwanda ngikwiriye kuba bahekaga mu ngobyi, ubundi bakirwa babikoreye mu kitabashwa ko cyari ikigobyi kinini umuntu yicaramo n'icyeso n'ibiryo n'undi mugore. Ibyo byari byiza. Abo bami bakoze neza. Ko Habyarimana yaboroheye, kuki mutakorohera? Kuki njenza kuvuga ngo ese muzunga nde niba mutashoboye kunga abantu bafitanye ikibazo? Niba abanyarwanda tudashoboye kwicaranya Serafina Bizimungu ngo tumwicaranye na Jeannette Kagame, tumwicaranye na Agata Kanziga, kabo ngabo bose babaye ba First Lady, ba Premier Dame, ngo biyunge tuboneka abana babo babatekeye. Ugira se bundi buri hari n'ikibapfa. Buri umwe afite umugabo w'ukwe, kandi buri umwe yaba kuri Bizimungu Pasteur hari bibi byakozwe ku butegetsi bwe, ku butegetsi bwa Paul Kagame hari bibi birimo burakorwa, no ku butegetsi bwa Habyarimana hari bibi byakozwe birimo genocide yakorewe abatutsi. Ariko kugira ngo twunge igihugu birakwiriye ko ababyeyi, nje niko ntekereza, ni nako nshaka kubunga ababyeyi baze bicarane baduha urugero, kubera ko interahamwe zavuze ko zakoze genocide, zisha abantu, ziba shurupfu abandi zibatwitsa, abandi zibafashe ku ngufu. Twarababariye baraza bakora imihanda y'amabuye muri tije, n'ubu tubanye nabo, igihugu ntago cyatsemo umuriro. Tom Ndahiro akahaguruka hariya ngo jewe ngo navuze ko ngo nagize ingenga bitekerezo kubera ko navuze ngo uwo mugore naze yicare hano. Turebe iburyo turebe n'ibumoso kugira ngo igihugu tukigangahure. Tito Rutaremara rero 5 yahunganye n'ababyeyi be, aragenda ariga RANU, baza ku inari bacurika inyuguti iba RANU, biza kuvamo ko RANU noneho ivuyemo FPR bageze muri Uganda. Aho kakabari mu 1988 ubwo
Tito Rutaremara muri FPR ashingwa kuja yigisha abantu bashasha baje gute bazanywe na inyumba Aloisia wahabwaga misiyo yo kuja gushaka abantu bakomeye, kandi yari systeme nziza yo kuja gushaka abantu bakomeye muri leta, akaba yabarukirita akabazana muri FPR afatanyije na Professor Maronga. Mukagira ngo ntabwo tubizi. Paul Kagame ari gushingura inyumba ya Aloisia. Buriya perezida Paul Kagame navuze ko hari uruhande runini mukunda, ariko hari n'urundi ntamwemerera kuko hari bimwe na bimwe bimbihira. Gusa je sesengura ubuntu mu byiza. Ariko ari gushingura ingabire ari gushingura inyumba Aloisia, yaravuze ati namutumaga umuntu akamuzana. Ni gutyo rero bafashe Kanyarengwe ari kumwe na Professor Maronga bamugejeje muri FPR Tito Rutaremara. Nago wabyanze ngo uyu muhutu mumuzanye. Ingenga bitekereza irutiyo ni yiyi. Esi muri Inyakivara Bizimungu pasteur avuye muri Regitorogaza agaca ku Gisenyi akaza mu Nkotanyi, azanye na Seti Sendashonga bari kurahira, ntago wavuye mu nama ugasohoka. Ingenga bitekereza irutiyo ni ngo ngabahutu baraje mu bashaka. Ntago ibyo byabaye. Uti kutari uhari wabimenye ute? Nyine baza ukuntu nabimenye, umenye ko igihugu kibabaje abantu. Umuntu wari muri iyo nama ni wari wamaye amakuru ngaho genda bashake bose barimbure. Ariko je nafashe gahunda yo kukuvuga ibyonzi n'abandi bantu bashaka ko igihugu kigira amahoro, bashaka ko tubana mu mahoro. Baraza barambwira bati Tito Rutaremara uramuze watuhitinze ibi bintu, avuga ngo abahutu n'abatutsi, ngo umwanzi w'umuhutu n'umututsi, ngo umwanzi w'umututsi n'umuhutu. Urasha kuducanga washaje neza bakaguha ikiruhuko. Niyo mpamvu abahanga bize baravuga bati umuntu nagera mu myaka runaka ajeje muri pansiyo, wakagombye kuba muri pansiyo na telefone bakayikwaka. Hanyuma rero ubaho ngaho nyine uraza urataha, igihugu FPR ifashe igihugu ihiritse ubutegetsi bwa MRND, igira n'ibyivana mu masezerano ya Arusha, nabyo byaduteje ikibazo. Burya bagombaga kureka bari abantu nyine arega kunga abantu nuko ngo abantu bashwanye. Nese wakunga abantu bari kuvuga rumwe. Ariko FPR yashize itangazo risa n'irivuguruza amasezerano ya Arusha, ivanamo bimwe, hanyuma bagushinga kuhindura ibirango bya Repubulika y'u Rwanda byari biriho. Indirimbo y'igihugu, ibendera ry'igihugu n'ikirango cya Repubulika y'u Rwanda. Murabihindura. Muravuga ngo harimo muhoro, ngo harimo iki. Uyu munsi nababandi bakavuga bati harimo angrenage yo gusya abantu, harimo n'umugozi wo gufunga abantu ngo batagenda. Ibintu byo gusesengura, uwari we wese washaka kugusesengura nabi yabishobora. Cyakora mwarabihinduye nta n'ikibazo bitwaye kuri jewe. Hanyuma bagushinga no gushirwa muri komisiyo yo kwiga itegeko nshinga. Ngira ngo nagusanze no mu biro wakoreraga, iyo komisiyo yakoreraga muri iriya nzu iri imbere y'inteko ishinga amategeko ya Paul Sideni. Je nagusanze mu biro turicarana, ndikubwira nti ndimo ndarengana, dore nararenganye muri Regitorogaze banguye nakwandikiye nibaruwa ubwawe Tito Rutaremara, Titus Rutaremara niko wasinye, uranyandikira umbwira nibidafashe ku karengane nari nakwandikiye. Are ubwo rero bavuye itegeko nshinga rimaze kuvaho, rimaze nako kujaho rishasha, bagushinze urwego rw'umuvunyi. Ugeze mu muvunyi wakoze ibiki Tito Rutaremara? Kwari ko umuntu yicecekera. Ugeze mu rwego rw'umuvunyi ni ibiki wakoze? Mbwira umusaruro watanze, uri umuvuzi, uri umuvunyi, bwira abanyarwanda n'abandi bantu bareba Rashid TV. Ni uhe musaruro watanze, nibihe bibazo wakemuye nk'umuvunyi mukuru? Ahubwo icyabaye nuko washigikiye Henry Gaperi musenya kese sociale y'u Rwanda kubera amafaranga yari ari mu mwanyereje. Ngira ngo wabakorera audit, wabakorera igenzura. Amafaranga yo muri kese sociale kuko bari menshi aturuka mu bakozi ba leta kuva u Rwanda rwaba Repubulika kugeza na n'uyu munsi. Buri mukozi wa leta amafaranga muvaho agwama. Ibindi za kese sociale ku isi bubaka ibitangaza. Urebe n'iriya nzu yari yarubatswe FPR itarafatwa, iriya iri imbere ya Prima Demi iri ku Kacyiru, nayo yari inzu idasanzwe. Izindi kese sociale ahandi abantu baba barakoze muri leta batanga imishahara ntago baje bagira ikibazo. Ariko mumaze kunyereza ibifaranga uzana system yo kuja mwihindura amazina y'ibigo mwahombeje
kugira ngo muyite handi mazina noneho bisenyuke. Ni gutya rero Caisse Sociale mwahinduye RSSB, muragenda mufata Electrogaz, Record Rwasco, sinzi Rege, sinzi Wasake, buri ko habayemo igihombo. Nyine wowe nk'umucurabwenge uragenda mugahindura, mugahindurira izina. Ibigo birahinduka, za Caisse Sociale du Rwanda zivaho, Caisse d'Epargne zivaho, muragenda murazambya ibintu za BCDI. Nyiri Kalisa Alfred nyiri BCDI, ndibuka amagambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavuze, yari Paul Kagame, ayo yavuze ari gutaha BCDI. Uwayagarura akareba n'ibyo mwakoze Kalisa Alfred. Ubu ngubu yabaye ku bank, muraza muhindura Onatracom. Ubu ni Ritco. Cyari ikigo Onatracom cyari yisobanura ngo Office National de Transport en Commun, ikigo cy'igihugu gishinzwe gutwara abantu muri rusange. Amafaranga yo navaga mu Ruhengeri nje kwiga i Kigali, ngira ngo natangaga niba ari 173, mu gihe muri tagisi yari 330. Urukumva cyari icya kabiri. Muvanaho za Trafipro, muvanaho za Oprovia, byose byari ibintu umuturage wo hasi aja guhahiramo. Uyu munsi mwashizeho za habaje kuba Atraco. Afande Dodo ngo buriya ngo uraje ntera ubwoba wapi? Kera tutaravutse nkuko navutse. Byabanje twagize ikipe ya Atraco FC, yagiye hehe? Twagize Transport Atraco. Uyu munsi mwabihinduye RFTC. Uyu munsi mwabihinduye sinzi jari, sinzi ukundi kuntu mwabyise. Ibi bintu muba muri kuducanga mugira ngo ntabwo turi kubireba kubera amafaranga bari kuzimira. Ejo bundi Chuma Hassan Dieudonné yagiye Burasirazuba agaragaza ukuntu mwirirwa muri kwaka amafaranga. Yani ibigo murabihombya, bigahomba mugahindura amazina yabyo, ntimunyurwe. Mukaja ku muturage ngo muduhe igikombe cy'ibishimbo, bari abaturage baranarengana ejo mutazaje no kubahungiye dore ko mwamenyereye kuvuga izo mvugo. Naha ni Kigali, aho ntuye muri Kivugiza, naje kwaka nimero za telefone ngo bampe code ngo je ntanga amafaranga. Mvuye muri gereza 2014 natanze 1000, 2015 ntanga 1000. Ibyo bintu byo gukomeza guhombya igihugu byarakunaniye, none byakurenze kubera ko kubona abantu b'abanyepolitike turi kugaragaza ibitagenda n'abanyamakuru bari kugaragaza ibitagenda, hagurukiye ku turufu yo guconganisha abantu. Ukagenda uti abahutu kera muri Parlement bigishaga abana gutya kwishiga ngo baba baryamye gutya, iyo tuyita ndagusaba kuyihanagura kuko sinshaka ko urubyiruko ruyibona. Rero ibyo birangiye na reba ari Kalisa Alfred nyiri BCDI bimeze gute? Tribert Rujugira y'abatwa bimeze gute? Rwigara na Paul bimeze gute? Abo bose sa abantu bari ingotanye bashigikiye ko igihugu gitera imbere. Ariko ubu muri kuvuga rumwe. Ibi byose ni utabifite mu ruhare. Tito Rutaremara nk'umusaza ukuze, ni utabifite mu ruhare. Umaze iki kugira ngo abanyarwanda twiyunge? Iya matiku naka gashuruza katangiye kuza mu Rwanda muri kukazanira iki? Ese ko utangiye guconganisha abana b'urubyiruko? Kuko jewe ntago wanconganisha. Ariko umwana ukiri muto guhera ku myaka 10 kugeza ku myaka 30 uri n'urubyiruko, iyo abisomye akabona n'umusaza wabyanditse kandi uri muri FPR ukomeye, aravuga ati menya bya bintu ari byo, agatangira gukambya agahanga. Rubyiruko rero nshuti, rubyiruko nje nashaka kubabona mu mirimo yanyu muri kwikorera, nshimishwa no kubabona mwambaye utwenda twizuye uyu munsi, murakeye, muri kwisiga kavuta, muri kudutelefone. Ibintu Tito Rutaremara yazanye ni mubiha agaciro, nta gaciro bifite. Ni uwakubaza Tito Rutaremara kuvuga ngo abahutu ngo bigishirizaga kwishiga, bira byose wanditse wageraga yute? Ibyo muvuga ngo umuntu nazane fact, wageraga yute mu rugo rw'abahutu ko wumva wari umututsi nyine mwanzwe? Ibintu birukuzana byitiku urugucurirwa ngo kuwashaje neza. Rero nshuti zanje za Hakuzimana Abdul Rashid jewe niyemeje ko nzaba umuti w'ikibazo, ngaragaza umusokoro waho ikibazo kiri guturika. Ikibazo kiri guturuka muri FPR ntago ari abantu babi, naharaniye ko bataha. Nje ndahamya ko nka 80% b'abanyamuryango ba FPR n'abanyamuryango bazima bishakira ko tubana. Ari ikigero ndagitanga kinini n'uriya mukobwa wa Rutabayiro, izina ngomeza kuryibeshaho mu mbabarira. Ariko umuyobozi umwe mu bayobozi b'umujyi wa Kigali witwa Rutabayiro yagize amateka mabi kugeza ubwo afunzwe avanyemo umukobwa we indango, ntago abigerageje ngo ntagashaka umwuzukuru w'umuhutu. Uwitwa Kiyago yanize abakobwa batatu mu biryo
babavandimwe, abavana abatoramwo amaso bakata amatwi n'amazuru aja guta imirambo yabo mu gishanga ca Butama. Muzi ko tutabizi si, ariko amateka arabika. Rero nshuti zanje, rubyiruko, nigeze gushinga Club Ami de la Jeunesse, nayishingiye i Nyamirambo muri Nyabitare, ubu ni ku Mumena. Iyo club na niyo munsi irahari. Rubyiruko nimuha agaciro amagambo ya Tito Rutaremara, mwikomereze mu murimo murimo mukora, mwambare muberwe, mukundane nkuko byari bisanzwe. Niba nasabye ngo kwibuka biveho cyangwa bivugururwe bihabwa undi murongo, nakosa nakoze. Ndahamya ko wowe rubyiruko hagati y'imyaka 15 na 35, ndahamya ko nawe ntago wishimiye kubona ko niba uri umututsi cyangwa umututsikazi waba uri kumwe n'undi w'urubyiruko mungana nzi ko mubafasha ku mafaranga mubona mu buryo runaka, ukamufasha tugenda nawe uzunguza inkweto bakazimwambura, ejo akagaruka tugenda uzunguza inyanya bakazimwambura. Abazunguzayi baragowe nzi ko mubafasha, njewe murabizi ndashinze company yo kubarengera. Mwikomereza urukundo hagati yanyu. Mu by'ukuri muri kubona ko mvuga muri iyi minsi mbabaye, ariko naba bantu bakomeje guteza rwaserera nahagurukiye kugira ngo bamenyekane. Jewe rero ntabwo nsabye ribu ngigenda ifate Tito Rutaremara, kuko biriya bintu yanditse ni ingenga bitekerezo. Simpagurukiye, simpamagaye ribu ngigenda ifate Tom Ndahiro, kuko ibintu akomeza gutangaza ntago ari bihuza abanyarwanda. Simpamagaye ribu ngigenda ifate Mukama Abbas, ugenda kuvuga ngo ntashaka ko ngo Agatha Kanziga yakwicarana na Jeannette Kagame. Kandi ndakubwiza ukuri, nyakubahwa Jeannette Kagame, nk'ubu watabaye mbese igihugu ukamuhamagara kaza Agatha Kanziga, naco yagutwara, ntiyagutwara umugabo, ntiyagutwara umutungo, nta nubwo yagutwara inzu pe, ariko waba ukoze ikintu gikomeye ku isi yazahora yandika, akaza mukicarana Ange Kagame akabatekera. Na nkunda kumwibagirwa kuko nkuko mubizi ntago nja mbika izina ry'umuntu witwaye nawe, ariko mu rwego rwo kubabarirana umubwiye uti ngwino ngaho ngiri inzu yawe, kandi ko ufite ijambo rikomeye mu gihugu, uti ngwino ngiri inzu yawe, akaza mukamushiriraho umutekano kugira ngo wenda bahatagira bamugirira nabi. Ntaco byaba bitwaye, waba ukoze igitangaza ku isi. Nuza hari shasha Nelson Madiba Mandela avuye muri gereza, ntibabonye ibyakoreye abazungu, ishirwaga ari guhinga amabuye, se ari kumena amabuye, ntiyageze akabirwariramo mu gituntu, ariko yaraje arababarira, kandi kugeza uyu munsi afite Prix Nobel nemera. Rero nshuti zanje bari bakurikiye kino kiganiro cya kuri Rashid TV, ndabashimiye. Mu by'ukuri undi kuvuga mbabaye, ubundi mwabonaga ko najaga nyiramo nkamwenyura, ariko buno biri kunanira kubera ko nyine abantu bari kushaka kuzambya igihugu. Nkaba rero mbashimiye ko mwakurikiye kino kiganiro. Hari ibyo muba mwansabye kuvuga, mu by'ukuri kugira ngo byose mbivuge ntago ndi machine, ntago ndi computer watsa ibyo wayisetinzemo. Akuzimana Rashid ndi umuntu naho mba nagerageje, nkaba mboneyeho gusaba izari inshuti zanje kandi zisanze zirakomeza kuba inshuti zanje n'izindi ziri bwiyongereho, ko Hakuzimana Rashid niba ngiye kubabwira ni muri iki gihugu ndimo nyuma y'imyaka 8 ndi muri gereza nzira ubusa, ngo nashatse kungabiza Mungu Pastor na Paul Kagame, nkavamo mwene mama kanzunguza ngo akaja yitwaza ngo ndi umunyepolitike, mvuye muri gereza nkimwe uburenganzira kuva ku mudugudu mvukamo wa Shanero, akagari ka Bisoke, umurenge wa Kinigi, akarere ka Musanze, intara y'Amajyaruguru, kuko abo bose guhera kuri mudugudu kugera kuri guverineri nta numwe ntatakiye. Ariko kuvuga ngo Hakuzimana Rashid ni umunyepolitike, ngo yashatse kuga Kagame na Pasiteri, ngo yamamaje Twagiramungu Faustin muri 2003, ngo avuye muri gereza, ibyo byose bikabitirupu abo bayobozi bose bakanyuma uburenganzira bwanje ku mitungo ya papa. Hakuzimana Rashid imbere yanyu nta kindi kintu mfite uretse ibindi mu bwenge no guharanira amahoro. Uko mundeba imbere yanyu higeze kubaho ikintu cyitwa ngo $1 campaign, bakavuga ngo ari namwe yeretse guteranira ahantu, baransetsa jewe muje mumbabarira ngo bize kuri Hakuzimana Rashid ngo abona amafaranga y'Ibugarasha. Ngaho namwe mu nyumvire, ese niba unyoherereje amafaranga uri muri Denmark, uri muri Norvege, uri muri Amerika Arizona, uri Singapore, naho mfite y'umuntu akavuga ati mu by'ukuri ya makarito bavuze ngo nteruye reka ngushishurira agashisho, akayanyohereza kuri mobile money. Sa amafaranga aje mu gihugu, bantu kuki bashaka kurya bonyine? None higiri hano mu gihugu nabajara ko tubiryaho, n'ibyo umuntu ari hanze avuga atakira ngo awapi. Karasira Aimable ngo bamuhaye amafaranga ngo yavaga ko yinjiye mu gihugu, si
niba hari umuntu ahaye akazi si inyungu z'igihugu. $1 campaign ni gahunda ya leta cyangwa n'abantu bagiye gusaba idolari rimwe ku munyarwanda wese uri muri diaspora. Rero mumfashe inshuti zanje, nta kazi nshobora kubona muri iki gihugu kubera ukuntu ndi nasabye ngo bampe Minisiteri y'Ubumwe n'Ubwiyunge n'Uburere bw'Inderagihugu, barayinyima. Nihangiye imishinga parikingi n'amatike mu mujyi wa Kigali, barawunyambuye. Nihangiye umushinga wo kurengera abazunguzayi, banze gukora. Mu by'ukuri hano Kuzimana Rashid hano ndi i Kigali nta rw'inyagamburiro mfite pe. Wowe kuba nta mfunwe mfite byo kugusaba mu gihe wankunze, bishoboka ko wavunguraho kwikarita ugakata agace ukavuga uti ngako Imana iguha umugisha. Rero nshuti zanje, reka mvungire ikiganiro ahangaha, bwakwira bugaca. Hari umuhungu wagiye kwa Hasani Cyuma Dieudonné, aravuga ati navuga ukazagera Icyangugu ngivuga. Abanyarwanda barababaye, abanyarwanda barashaka ko ibi barimo bifunguka. Burya umuntu hari ibyamubyiganiraga mukabivuga, noneho ukaje hari ugahura n'umuntu aravuga utaho numva nibura mu mutwe haruhutse. Ndibuka ko hari umukecuru twari duturanye yigeze kugirana ikibazo n'umugabo we, noneho mu nzira akaje agenda ari kuburana urubanza, ukumva ari kuvuga ari kwivugisha. Umuti wabaye yaje gukiranuka ari urukiko rurangije rura rubanza, noneho tubona yarakize neza. Rero nanje navuga kubera ukuntu mbabajwe n'igihugu cyanje, kubera ukuntu mbabajwe n'ukuntu abantu bashaka kuduteramo amacakubiri, kubera ukuntu mbabajwe n'ukuntu abantu bakomeje gutubesha amateka y'igihugu natwe tukabyakira uko. Ntabwo nshaka ko Abanyarwanda tuzongera kurwana. Ntabwo nshaka ko Abanyarwanda bari mu gihugu habamwe bababaye, birirwa baraswa, birirwa bamburwa ibyabo, birirwa bahungetwa. Ntabwo nshaka kumva umunyarwanda yarasiwe hanze muri Mozambique, muri Afurika y'Epfo no hirya no hino. Ndifuza ko Abanyarwanda duhinduka uyu munsi tukaba abantu beza. Imana ibahe umugisha rero, musarure mu byo murimo. Imana ibahe guhembwa mu kazi mwakoze, ibahe urukundo hagati y'imiryango yanyu, ibahe kuba beza, ibahe kugira umutima ukeye no kwanga ikibi. Kandi Imana itugira abagaragu twishimye kuri iyi si, ndetse n'abagaragu Imana ubwayo yishimiye. Imana ibahe amahoro n'umugisha.